Noneho turagenda, ntabwo se sha, ubu aha niho unzanye kuruhukira koko? Uru rusaku ndarukira. Aravuga ati: "Rero aha niho turuhukira, ahangaha niho mbese aha." Yumva ko ibyabamo nanjye ari byo mbamo. Njyewe ntabwo mfana, cyo zitsinze ndayifana, sibyo? Turagenda, turicaye, barafannye, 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 barakinnye, barakinnye, barakinnye. Mu kandi kanya ngo pa, igitego kiba kigize gute? Kiba kirinjiye. Umugabo, abantu bari bafite amavuta yo gufana, barafana, barafana, noneho bashyizemo igitego cya mbere. Umugabo, ewana, na ba bandi bose mbona barakonjereye, yego barakonjera. Ariko numva nuza imbaraga, ndamubwira ntumva Umwuka w'Imana arambwiye ngo haleluya, utsinzwe mu gice cya mbere, ariko mu gice cya kabiri murabahindukirana, murabatsinda. Haleluya. Igice cya mbere cyararangiye, kirangiye habaho impinduka. Haleluya, habaho impinduka. Babandi barabaganzukana, bagira gute? Barabatsinda. Ya, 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 ya. Maze noneho induru ziravuga. Haleluya. Niba kuri sitade abafana bajya bafana amakipe, bagahaguruka bakavuza akaruru, kubera iki twebwe tutakogeza ijambo ry'Imana? Kubera iki tutafana ijambo ry'Imana? Kubera iki tutafana Uwiteka Imana yacu? Kubera iki tutafana ikipe yacu? Ntago nzi ikipe ufana, ariko uyu mwanya tugiye kugaragaza, ugiye kugaragaza ikipe ufana iyo ariyo. Tugiye kukubona, tugiye kubona ikipe ufana iyo ariyo. Haleluya! Oh, haleluya! Oh, sema haleluya! Umva, niba ufana ikipe mfana, nushaka uhaguruka urabyemerewe, nushaka udepase mugenzi wawe. Haleluya. Umudepase, kudepansa bigira gute? Biremewe. Nusanga afana ikipe udafana, umudepanse, umubwira uti: "Ikipe urimo siyo mfana." Haleluya. Yego, yego. Oya, mufite amatwi yo kumva? Murumva se? Oya, mufite amatwi? Aha mvuze ngo iki? Ayiwe, haleluya! Oya, ntimubikore mu kigare. Ikipe ufana ariyo ufana, kuko tukubwiye ngo fana iyi twaba tuguhohoteye, ariko iyo ufana ariyo ufana. Haleluya. Umva, mu gice cya mbere Imana yaremeye bikubaho, Imana yaremeye biraba, yaremeye urageragezwa, yaremeye urarwara. Mu gice cya mbere Imana yaremeye ibigeragezo bikugeraho. Mu gice cya mbere Imana yaremeye barakuvuga. Mu gice cya mbere wahuye n'ibibazo, irabyemera. Mu gice cya mbere baraguhagurukiye, irabyemera. Mu gice cya mbere, ayiwe, mu gice cya mbere waratsinzwe, mu gice cya mbere warananiwe, mu gice cya mbere warasambanye biraba, mu gice cya mbere wahuye na bya bindi byose Imana yemera ko uhura nabyo, uratsindwa biraba, Imana irabyemera. Ariko hari mu gice cya mbere. Oh, haleluya! Mu gice cya mbere itorero ryahuye n'ibibazo, itorero ryahuye n'intambara. Mu gice cya mbere hari ibyo mwahuye nabyo, ariko haleluya, mu gice cya kabiri hagiye kubaho intsinzi. Mu gice cya kabiri ibintu bigiye guhinduka. Mu gice cya kabiri ubuzima bugiye guhinduka. Mu gice cya kabiri Imana igiye kukumwakura. Mu gice cya kabiri Imana igiye guhindura ubuzima bwawe. Mu gice cya kabiri Imana igiye kukubohora. Mu gice cya kabiri Imana igiye gukora imirimo ikomeye ku buzima bwawe. Mu gice cya kabiri, haleluya, mu gice cya kabiri, mu gice cya kabiri, haleluya, mu gice cya kabiri Imana igiye kugukiza indwara zawe. Mu gice cya kabiri Imana ije kukubohora. Mu gice cya kabiri Imana ije kugutabara. Mu gice cya kabiri Imana ije kugukiza urugambo bakuvuze. Mu gice cya kabiri Imana ije kwigaragaza ku buzima bwawe. Mu gice cya kabiri, oh haleluya, oh sema haleluya. Mu gice cya kabiri, mu gice cya kabiri warababaye, warakubiswe mu gice cya mbere, ariko mu gice cya kabiri, haleluya, Imana igiye kwigaragaza. Haleluya, mu gice cya kabiri, haleluya, mu gice cya kabiri, oh haleluya. Daniyeli arimo asenga, yagiye gusenga kubera ko yari afite ibimugoye, yagiye gusenga kubera ko yari afite ibimuruhije, yagiye gusenga kubera ko hari icyo yashakaga. Afata iminsi 21, haleluya. Ariko kubera ko Imana yarebye intego yari afite, iyo Imana ijya gukora ireba intego. Imana ikora ikurikije intego ufite. Imana isubiza kubera intego ufite. Yego, haleluya. Ntabwo Imana ijya ikora itarebye intego yakuzanye, itarebye icyaguhagurukije, itarebye icyakuzanye. Ariko Imana, kuko ari Imana izi byose, irangije iravuga ati: "Ya ya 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 ya, Daniyeli mugabo ukundwa n'Imana." Oh haleluya. Ku munsi wa mbere agitangira kugira gute? Agitangira kwinginga, haleluya, agitangira kwinginga, ijwi rye ryumvikana mu ijuru. Haleluya, ijwi rye rigira gute? Ryumvikana mu ijuru. Imana irangije iravuga ngo: "Gusenga kwawe kwarumvishwe, kumviswe." Haleluya. Imana ihita yohereza marayika Gaburiyeli, iramubwira ngo: "Nonaha tebuka ugende ushyire iki gisubizo umugaragu wanjye. Dore yateguye ibihe by'iminsi 21, ariko kuko nabonye icyatumye ahaguruka, ntabwo yaje aje gusabira abanzi be ko bapfa, ntabwo yaje aje gusabira, oh haleluya, ntabwo ari umugore yaje aje gushaka, ahubwo yaje aje kugira ngo ubwoko bw'Imana bugire gute? Bukire." Haleluya. Irangije iramubwira ngo: "Rero haguruka, agenda." Marayika araje, ageze mu kirere ahura n'Abaperesi n'Abamedi, baramutangira, baramufata, baramurwanya, barwanya igisubizo. Igisubizo gitinda kugera kuri nde? Kuri Daniyeli. Haleluya. Ariko haleluya, Imana irabireba, iravuga ngo: "Umva rero." Gaburiyeli nawe yahise atabaza mu ijuru, aravuga ati: "Burya rero nagiye nahuye n'ingabo z'Abamedi n'Abaperesi, ariko noneho nkeneye umusada." Haleluya. Ako kanya Imana yohereza umusada. Imana ibwira marayika Gaburiyeli, nani, Mikayire ati: "Haguruka none aha ngaha." Wari uzi n'ikindi? Gaburiyeli yafashwe. "None haguruka n'ingabo zawe." Haleluya. Arahaguruka, aramanuka. Bakimara kumanuka, oh haleluya, bikimara kumvikana ko baje, Abaperesi n'Abamedi bagira gute? Barahunga, barahunga, barahunga. Ako kanya araza, igisubizo kiza direct, kigera kuri nde? Kuri Daniyeli. Haleluya. Arangije arabwirwa ngo, ariko yahise ahabwa indamukanyo nziza: "Uraho Daniyeli mugabo ukundwa n'Imana." Haleluya. "Ugitangira kwinginga, gusenga kwawe kwarumviswe. None ubu ngubu nje manuwe nawe." Haleluya. "Nje kubw'ingabo zo mu ijuru." Haleluya. "Nje ku bwawe, nje ntabaye." Haleluya. Oh haleluya. Nje ntabaye kubera wowe. Ariko Daniyeli yari agipfukamye, ntabwo yigeze abivamo, yarakomeje. Haleluya. Ategereza igice cya kabiri, ategereza igice cya kabiri. Igice cya kabiri yahuye n'intambara. Burya mu gice cya kabiri abantu bagufataho ijambo, yego bagufataho ijambo, ariko mu gice cya kabiri, haleluya. Iyo Imana yagufasheho ijambo, abakuvagaga bose bagira gute? Bahindura amagambo. Abakuvugaga bose, abagufashaho ijambo, abo bose Imana irabahigika. Ayiwe, abagutaramiyeho Imana ibakuraho, kubera ko tugeze mu gice cya kangahe? Haleluya! Daniyeli yari agipfukamye, ntabwo yigeze abivamo, yarakomeje. Haleluya! Ategereza igice cya kabiri, ategereza igice cya kabiri. Igice cya kabiri yahuye n'intambara. Burya mu gice cya kabiri abantu bagufataho ijambo, yego bagufataho ijambo, ariko mu gice cya kabiri, haleluya, iyo Imana yagufasheho ijambo, abakuvagaga bose bagira gute? Bahindura amagambo. Abakuvugaga bose, abagufashaho ijambo, abo bose Imana irabahigika. Ayiwe, abagutaramiyeho Imana ibakuraho, kubera ko tugeze mu gice cya kangahe? Haleluya!